ariko twebwe twagiriwe amahirwe y'abantu tuba abavoronteri baje bagera kuri tere tubabwire ibibazo dufite baravuga ati tugomba kubikemura hanyuma hari uwitanze mashini umunani umuvoroteri watanze mashini umunani z'abafakazi bagomba gusona arazituzanira ziri hano hanyuma hari undi wadufatiye mwarimu abavoronteri barabonese bagiye bakora ibintu bitandukanye yesi welikamu welikamu reka twongere tubahe ikaze mu nshuti za sotani onurayini teve muri ku migabane itandukanye igize aha munsi y'ijuru dukunda kwita ku isi reka tubashimire cyane ko mu dukurikiranye muri mu bikorwa bitandukanye natwe tukaba tubifite mu nshingano zo kubamurikira buri munsi mu bikorwa biri hirya no hino bifitiye inyungu rubanda bifitiye inyungu ubwoko bifitiye inyungu abatuye kino gihugu ndetse n'abatuye ahangaha muri kino gihugu Kenya reka mbashimire cyane nuko aha mbona ndi mu kirere cya kitengera kitengera iherereye muri kajado igice kimwe nacyo kibajizwa muri macakosa county yego aha mu mumbona nanone muri bya bikorwa ngenda nsura bitandukanye by'imfura zitandukanye biza bahagurutse ntibahagurukane imiryango yabo ahubwo bahagurukana ubwoko bahagurukana ibikorwa bifitiye rubanda rugari inyungu bifitiye inyungu

mu bikorwa bafite bitandukanye muri ubwo nabamurikiye hano bari bafite ibikorwa bitandukanye muri ibyo bitandukanye harimo iby'abapfakazi harimo abafite ubumuga batewe n'intambara cyangwa se n'ubundi buryo butandukanye hanyuma hari abavukanye ubumuga bityo muri byo bikorwa n'abamurikiye nanone twabasuye ngo tumenye ibikorwa aho bigeze murabizi ko benshi bahagurutse nuko ubwo benshi bahamagawe nanone hari n'abihamagaye ariko icyo dushinzwe ni ukubagezaho imirimo igiye ikorwa na rubanda nanone iteguriwe rubanda bafite byinshi bashaka kutubwira byagezweho ndetse n'ibindi bitaragerwaho ariko reka tubahe indangururamajwi batubwira abo bari bo hanyuma tuganire tumenye byinshi kuri poti ofu mana cyangwa se n'ibindi bikorwa biri hano nicyo bamaze kugezaho rubanda murakoze cyane reka mutangire mutwibwira ku mazina hanyuma kipfukamanda ya murakoze cyane nitwa gisore Patrick. nka baciyamani wa poto ofu mana murakoze cyane amazina ni mangabagaza nkaba ndi umwanditsi wa poto ofu mana murakoze cyane ariko murakoze cyane ku mazina nitwa twa begirimana tade nkaba nsanzwe ndumwarimu w'abanyeshuri biga ibyo kudoda yes murakoze tade na gisore ceiapesono uh, muri port of mana ndetse na secretary tuba kaze reka tuganire rero navuga uh, tuze uze kutuganirira nukumugeze kuki muri port of mana ubwoduherukana mwari mufite ibikorwa <laughs> nuk no. hmm. abapfakazi bagizwe nk'igishoro kuri benshi barahagurukanwe mu nzira zitandukanye uh, haza amasubio menshi haza imishinga mu matorero akora ku bapfakazi bamwe bakavuga ati ni ukubacuruza cyangwa se babasabira he inkunga none ya yankunga ntibagereho ati bahabwa menshi bikarangiza bahawe kawunga ibintu nkibyo ariko pot of potof maoe rimu yahagurukanye izo nshingano mugeze kuki niki niikikijymbere tubwire a loyal large icyo mugezeho ibyo mwabonye ibyo mutarabona ndetse n'ibyo mumaze gukorera rubanda n'ibyo mutegereje kubakorera byose uko byakabaye murakoze cyane twongeye kubashimira thinki mu minsi yashize twari kumwe namwe kandi kuba mwadusuye kandi imana ibaho umugisha hanyuma mu minsi yashize wadusuye turi mu bikorwa bitandukanye za komyuniti kuko hari abashobora kuba batubonye bwa mbere ariko tubwize igihe dukora sibe yacu diringa n'ibijanye n'abapfakasi kandi noneho twebwe ntitudiringa gusa n’abapfakazi gusa n'abanyamurenge turi kumwe n'abanyakenya nabo bari mu nshingano zacu cyane dukora tugane no mu mapirizo ya kenya ubu turahagerana aho ukabisa amapizatandukanye yakenye tumaze kuyageramo hanyuma ibikorwa turimo uno munsi wa none ni byinshi twage dukora sosiyete irabizi kugeza ubu nyine karenti tugeze ku ikorwa twari twarihaye cyo kugira ngo hari umuntu wavuze ngo aho guha ngo numpa ngo urufe ngo nzarurya kuko ubundi dusanzwe tubafasha mu buryo bufatika ibiryo ibiki imyenda n'ibindi ariko hari uwavuze ngo numpa urufi ngo, ariko ntunyigishira kururoba ntabwo nzagira inzara ndagira ngo niko bavuga simbizi hanyuma tubashakira igikorwa twari twize iminsi dutegura cy'ukuntu bakwibeshaho nimba uhaye umuntu uno munsi birarangira icyo twabashakiye dushaka umushinga ukuntu babona uburyo bwo kudoda bakazibeshaho nabo mu buzima buri imbere rero mu gikorwa dufite ubu nyine twabashije kubwiraho n'ubu cyatangiye ni igikorwa cyo kudoda oridi baratangiye ni nka cyo kubinyine baba bakora aricyo uvuga ati hari ibikorwa byo kudoda nasize nta mashini mufite nta ki ese hari amazi kubatera inkunga kubatera inkunga ntabwo ari ukubatungisha ahubwo ni ukubashigikira muri za biko muhagurukanye mu bushobozi buke hari ibikorwa mumaze kwakira se abashe kino gikorwa konumbishije hari umwarimu ese ishuri rifite abantu bangana iki rimaze guhaguruka kerare harikora yego tumenye amakuru agezweho kugeza uno munsi wa none abapfakazi dufite kuri lisite abanyamurenge ni mirongo ine abanyakenya ni mirongo itatu sipeshari be nabo duturanye muri intara ya y'akajado cyane twagiriwe amahirwe turaza no kubashimira twabwe tubona abavoronteri bamwe urabona ku bibazo uzagiye biba byinshi abantu bamwe bagatanga ibintu uzabona ntibikore abandi niba ari amafaranga yoherejwe bakayarya ariko twebwe twagiriwe amahirwe y'abantu abavoronteri baje bagera kuri tere tubabwire ibibazo dufite baravuga ati tugomba kubikemura hanyuma hari uwitanze mashini umunani umu voluntere watanze mashini mu ntara bagomba gusona arazituzanira ziri hano hanyuma hari undi wadufatiye mwarimu aba voluntere barabonese bagiye bakora ibintu bitandukanye Ni niyo mpamvu tuba dushaka kuba mu bintu bitarabaho kugira ngo nibibaho tuzabane namwe mu mashimwe umwarimu ubu arahari arishorwa na none n'imashini zaratanzwe reka tuvuge gutya noneho mu nshingano mwahagurukanye cyangwa se mwashyizeze ku mutima mugashyira imbere ngo mumpfukire rubanda mufashe mu nzira zitandukanye imashini zarabonetse hanyuma na mwarimu arahari abapfakazi barahari ese naba masaha y'umwigisha gusa cyangwa nawe abanyamunani muri mirongo irindwi higa abangahe ko numva ko zidahagije ese bose bashaka ubwo bufasha bwo kwiga imashini cyangwa hari abo mubona bikwiye ku burwero nk'imyaka kuko kwigisha umuntu imyaka mirongo itandatu ni umupfakazi yese ariko ntabwo bisensinga ntabwo bifite sense ntabwo bifite ubusobanuro bwiza ntabwo byamufasha mugenera kuko imuhitamo umuntu uri bu muri wa munani ugomba kwiga ese harabiga mu gitondo n'umugoroba duhe ukuntu ishuri rimeze urumva imashini ni nke abantu ni benshi n'ubufasha mugomba kubufasha kandi bugomba kubageraho urakoze cyane kubera ko mashini ni nke kandi na mwarimu urumva mwarimu nawe agomba kwishyurwa kandi bikurikiranye n'abantu yayigisha mu bo twatwigisha twari twasabze buri wese ufiti uwo muhamagara wo kwiga kandi koko nyine dufitemo abapfakazi bamwe bafite imyaka imaze kugenda batakwiga twari twabanje gufata umunani w'abanyamurenge dushyiramo n'abanyakenya batatu cyane bijanye na mwarimu noneho cya ihari ikomeye si uko badashaka kuyigana abo ni benshi babikeneye ariko tubona mwarimu umwe biragoye kandi noneho ubushobozi bwacu buri limitedi ukuntu kubera ubushobozi bwacu ari bukeya turavangurika dufashe abo ngabo babanze barangize twage dutanga amezi atandatu atandatu noneho ntibarangize mwarimu ngo tuzarebe ubundi bushobozi buzaboneka azabona gufata mu bandi naho mu cyumwerereho twiga biga iminsi itatu ni ukuvuga nyuma yo guhabwa imashini ntabwo wazitwaye iwawe imashini zatega kubona ahantu zigomba kuba mufite icyicaro ese habonetse abandi babaha icyicaro cyangwa nka sibiyo ya poto ofu mani hari ukundi kuntu mwiyororanije mubona ahantu bagomba kwigira icyo ni icya mbere cya kabiri nyuma yo kubona izo uaao bateranunaokua orwa bitangire bikor ki, ki indi kiri riter kigmbah ukohari aband barduraaagombabateraiashin kuko bivuze ntabw ariza umuntu mashine niz'abafakazi uh, zagombaga aho zigomba kuba zri ziriskuntu uh, mana twashakishije ukuntu tubona location ahantu turi furi buri saha ku buryo ni ofisi mbega ku buryo isaha ari yo yose nimba ariya akitiviti yose ishobora kubakorerwa cya hari uno munsi wa none abantu bacari benshi kandi abantu bakeneye kwiga kandi noneho niba uzana ari mvuze n'umwarimu wacu ubushobozi bwacu nibuke nimba twongereye abantu urumva hagomba kongerwamo ubushobozi bwo kumuha kugira ngo akomeze ubungubu twari dufite ubushobozi bwo kuba ikibazo cyo kuvuga ngo nibura mwarimu a ekisitandingi iminsi nicyo kibazo tugifite uno munsi kugira ngo n'abari abari inyuma nabo babone ukuntu tubatangira ni uku cyitwa amasomo ntibakibacoroshe mwarimu ndakubaza ijambo rimwe ishuri umubyeyi gutuma umwana ku ishuri ni kimwe n'umwana kumva ashaka kwiga akiga n'inyota n'ikindi ese abo bantu bakuru uko batakiri abana wigisha babyakira gute si ubona bafite kuraje yo kwiga ni ibintu bica intege babishyize mu nshingano cyangwa ni ibintu banashyiramo n'imbaraga bikurikiranye n'ukuntu ubona abanyeshuri babyitabira yego murakoze cyane murakoze kumaga akanya oke byewe uko ndabibona ndabona ikintu cya mbere abanyeshuri barafise umwete barashaka kwiga uretse gusa muri ko murayaga urumva ko ari abantu bayifitiye inyota kandi n'icyerekana ko bayifitiye inyota muri porogaramu twapanze yo gutangura kwiga baraza barashika ku masaha hanyuma tugatangira ndetse n'igihe umuhaye imashini urumva yuko afise uyu mwete ni ukuri bimeze neza kandi turizera ko bazoba cyane kuko ni byiza ibintu byose umaze kumva ko umuntu iyo muri icyo kintu ni ngombwa kimufashe bo njyewe aho ngeza nk'umwarimu navuga ngo ni byiza kuba ndetse mwariyumviriye nk'abantu baba mama bafakazi kubafasha kuko ni umwuga rimwe na rimwe urafasha umuntu mu gihe wize ukabimenya Arashobora ashobora kuyibeshaho muri muri iyo yindi minsi ibisigaye agifise ingufu hanyuma ni byiza ibintu bizogenda neza kandi bipanze neza tuzogerageza kubigisha ubumenyi turabufise ubumenyi turabufise icyo dusaba ni uko muhimiriza n'abandi bakiga yoreka kwiga ngo azobikore bikore umugabo akavuga ati nanjye ndafise umwana cyangwa ndafise umwuzukuru nzobimwigisha ibyo bikamufasha bigafasha uwo mwana cyangwa umwuzukuru wiwe muri ubwo buryo murakoze cyane hanyuma pasta uh, uh, nkaciya pason cyangwa se urangaje uyu murimo uh, shuririzamar igihe kinganaiki se nyuma yo kurangiza bona ubumenyi of money bategurira iki ngo bwa ubumenyi batangira bushire mu bikorwa bukize imiryango yabo buhindure ubuzima bagomba kubamo bareke kuba abantu ba mobile cyangwa se bagenda bagurisha ku mihanda ahubwo baremere ibikorwa bihindura ubuzima bwabo niki port of man avuga ishize imbere nyuma yo yu, kwiga oke nyuma yo kwiga twagiye dushyiraho twashizeho amezi atandatu kuba zabigaho amezi atandatu hanyuma amezi atandatu nashyira mwarimu niwuzoze tubwire ukuntu aho bigeze natwe tuba duhari kuko tugomba kuhatendega twateguye satifiketi uko ayo mezi atandatu ashize bazaba babaye nyine babimenye hari seritifike igomba kubaha ko barangije kwiga ikindi cya kabiri ni uko twadushakisha uburyo ku buryo umuntu nazo uzarangiza kwiga abe yabonye mashine yiwe dushaka ukuntu yafungura atereye yiwe agatangira kwikorera amamashini yego aracyari maka kandi bizagenda bikura azayigurira cyangwa poto muri ya miryango igenda ikomanga amaterankunga none muzabagenera imashini kugira ngo akomeze iyo mirimo iwe cyangwa se ahandi hantu ashobora kubona yabona ubushobozi mu mutungo n'umuryango kuko twababwiye n'ubundi ni aba badufasha nta bushobozi twe turagira bufatika de joride twatanze za poropozanti batandukanye zo gusaba nyine izo za mashini ku buryo umuntu nazo azarangiza cyangwa akazarangiza ngo ugende yicara ahubwo azahita tumushakira uburyo yafungura ateruye abe ufite mashini bagatangira kudota nuko imirimo ni myinshi ni uku mwana rya jean bati nuko ibisarurwa birahari ariko abasaruzi ngo ntabwo bakomeje kwiyongera nuko ni mu muri hose icyo tuba dukora ibingibi ntabwo ariya mishinga yo kwiyubakira izina ahubwo ni uwo waduhindure ubuzima nimba ubashije kuba uko wabaho fasha n'abandi uburyo ki bashobora kwibeshaho reka tubashimire noneho nimutubwire aho ikivi kigeze n’abandi bazaza nyuma n’aho bazahera n’icyo mwasaba abandi bantu bataraza ubu ishuri ryarahagaze cyangwa kwakira ese gutyo muduha anavuga umurongo w'ikigenderewe ariko se ni ikivi ni kigeze kugira ngo n'abandi babe bakomerezaho kuko si ngombwa ngo atange imashini ufite umutima mwiza n'igihumbi agishyizeho amadorari icumi amadorari ijana ayo afasha umuntu umwe kugira ubumenyi abonye ejo buzamufasha gutungana n'umuryango we: Ok murakoze cyane ikivi ndituragere kure batangiye tumaze icumi re dutangiye hanyuma sitile turacafite ikibazo cha machine ziracari nke ku buryo twadushaka kongeramo n'abandi nyine ngo bakomeze biga ariko machine ziracari rero tukifuza ko twabone izindi mashine ngo n'abandi babe nibura ba baza nabo bagatangira kuko e, turacafite cumweru dutangi dutangiye mm. burya ibintu iyo bitaragira ubushobozi biba bifite umurongo haba hariho kumvikana haba hariho n'ishaka igikiri ku mutima mu gihe mwabona watera nkunga babamara ubukene mufite poto ofu mana mubona ni iyihe nshusho muyifuriza oke urakoze cyane ku kibazo kizubajije twebwe ubundi intego yacu ni ukureba ingana twa twahindura welifae yabafakazi ku buryo nabo bagomba kwibeshaho mu gihe kizaza uh, pot of, of mana ninini kandi harimo programme nyinshi si yiyo gusona yonyine uh, dufite porogramme stadutegurira abapfakazi iyi gusa ni yo kugira ngo babe nabo bari buzi bari kipukuntu ariko turi gutegura ibintu byinshi bitandukanye uh, harimo programme menshi kuburyo bizabafasha uresite bino gusabza zo gusora mwaka tubashimire cyane ku gikorwa wamushoreye nimukomereza aho ngaho hanyuma umuntu wese wagira icyo yashyiramwo nk'inkunga mu buryo butandukanye nanone pasiteri arahari ni nimero turaza kwishyira hano hasi wamukontakitinga ukamugezaho inkunga yawe nuko uko turi benshi turi mutima ntago twagira amasibiyo cyangwa se amaporogarame ba bandi bumva hari icyo bahindura mu buzima bw'abafakazi si ngombwa ngo tugire ama cbo menshi ahubwo imwe twayishegikira igahindura ubuzima bwa benshi reka tubashimire cyane hanyuma nganira ubutumwa kuri bano bantu babateye inkunga ibikorwa bitangira gukora ku mugaragaro poto ofu mana irimo igana mu nzozi zayo bangenere ubutumwa hanyuma wongere ungenere ubutumwa kuri bano banyeshuri baje ku kintu kikiri vide bakavuga ati reka tugende tujye kwiga ndabanza nshimire aba volontari bacu twari dufite ikibazo mu by'ukuri tuzigiye dukora kandi ibikorwa byacu biragaragara kuko nakubwiye muri sosiyete turashimira aba volontari bacu ibyo bakoze kubera ko twari dufite ikibazo cya alokesheni urabona muri iki gihugu iyo udafite ahantu ukorera bagufata nk'umuntu uri aho ngaho umutekano twe nyine udafite twari dufite dokima ariko tukagira ikibazo cya lokesheni ariko baradufashijemo baragikemura tukaba dufite ahantu holu ishobora kwakira n'abantu mirongo irindwi bashobora gukoreramo ibintu bitandukanye icyo ni ikintu kimwe bakoze kandi nabo imana ibaha umugisha rero abakoze batanze za mashini zabo namwe mw'imana ibaha umugisha hari igihe abantu batanga ibintu bakagira ati none byarabitswe ni amakuru gatiz'i wa tuba twanabahamagaye ngo umuze murebe ibikorwa twadukora rero imana ibaha umugisha cyane kub'zo mwakoze kandi muri ku mitima yacu na nivuze ngo ngenere n'ubutumwa kuri bano banyeshuri bane banyeshuri mbese bari kuri lisite yanyu batarabona umwanya wo kuza kwiga ese barasa n'abacitse intege ko batabaye selengitedi mu ba mbere banganira ubutumwa ok barabizi turakorana buri gihe turanavugana kandi nta kiza kiza ngo tubime kuko biba bizajya ari ibyabo none nabo reka bakwihangana imana izaca inzira na tuzabageraho turavugana buri hegeka bisa kuko nabo bagomba guhita batangira igihe Imana izakingura ngura undi muryango wacu pasono wa poto ofu mananarika tugushimire ndetse na timu yawe ku bikorwa mushole ye ni byiza cyane muri byo tuzahembwa mu ijoro na none nibi nabyo birimo ndetse na hano ku isi tugomba kugira icyo dukoze kugira ngo duhindure ubuzima bwa benshi reka tubashimire cyane ku bikorwa mufite imashini twazibonye ibikorwa bibatangiye gukora twabibonye ikintu tutabonye nabapfa akazi ariko tuzabasura mu mibyizi muri ku murimo tubabone ndetse tunabaganirize reka tubahe ukwezi ku mubyibuho tuzasange bamaze gukamereka baze gufungura imashini bazi kwishyiriramo urudodo ibintu nk'ibyangiriye reka tubashimire cyane mwarimu ijambo rimwe dusa n'abagana ku musozo kuba uri kwigisha abantu barenze umunani mu karere wari wenyine uzi ako kazi ukaba ubwiye ubwo bumenyi ufite ukaba ugiye kubusangira n'abantu umunani ntabwo ubona kuri wowe ko ugiye guta isoko nk'umufundi wa rumu egisipati nkurakode cyane oke icyambere ryewe kuko nanjye nshyiga nigishijeho n'abandi bantu ni ngombwa nanjye buriya bumenye fisi bujya ndabwigumijemo sinumva ko nzuba nkoze ikintu cyiza ahubwo nkoze ikintu cyiza ni uko nubuha abandi bakabumenya kuko umuntu atanga icya fisi ubwo bumenye ndabufise kandi barabinsabye nanjye nzobubaha rero jyewe kuvuga ngo noti soko sinda byibatsa si ndabyibaza kuba umuntu wese bujya arafise icy'imana yamugeneye oke n'ubundi aho mbaye ntabwo wundi umufundi njye hari abandi bafundi bahari mbere na benshi ariko turakorana muri ubwo buryo kandi bimeze neza yego mboreka mbashimire cyane umwemwafasha kangaka keza cyane kubamwumvishije ibikorwa bifite na port potofman nabuge ko ahaturi mu karere ka kitengera nuko nanone bafite ibikorwa bitandukanye abapfakazi bagera muri mirongo irindwi bamaze kwiyandikisha harimo n'abanyagihugu bydewe hari abantu bavuga ati abantu bafasha b'iwabo ariko abamasayi nemwe muri community zigize kino gihugu abapfakaze mirongo bamaze kwiyandikisha kandi n'ibikorwa byaratangiye bafite umwarimu nguyu imashini umunani zaratanzwe location barayifite ne muri ikitengera washaka wabakontagita cyangwa se ushaka gushitsa inkunga yawe nanone inzira yo mu inkunga irahari hanyuma tugane mu bikorwa bihindura ubuzima bwabenshi hanyuma natweejo tuzabe Proud. tuzabe turi fiere y'ubuzima twahinduye bwabenshi reka mbashimire cyane of mana uh, pasta ndagushimiye cyane secretary asandi uh, cyane uh, hanyuma na teacher cyangwa se mwarimu ndabashimiye cyane uh, kandi tuzaguma tubane namwe tuzabamurikira nkuko tubifite mu nshingano za buri munsi reka mbashimire cyane naho thank you, thank you, thank you, thank you.